Waba wari uzi ahantu ikizamini cya sirikirasiyo kibera kuri site ya Bugesera i Nyamata? Reka turebere hamwe amakosa agomba kwirindwa kugira ngo tubashe gutsinda ikizamini cya sirikirasiyo. Iyo dutangiye sirikirasiyo y'ikizamini usanga imodoka izimije, ukicara mu modoka ukambara sentire, kandi nawe ukaza kwicara mu modoka ukavuga ati utangira ikizamini, ukamubwira ati ambara nawe sentire, ukatsa imodoka ukuramo feri ya mbere ugashyiramo itinsi ya mbere, ugashyiramo ikinyoteri cy'ibumoso cyo guhaguruka, wamara guhaguruka ugashyiramo ikinyoteri cy'iburyo cy'aho mugiye. Mukigira imbere mugatambika kuri uno muhanda, hagati ya kaburimbo n'ikibuga aho kiri harimo akahanda k'igitaka gato cyane. Iyo ugiye kugera kuri kaburimbo hari icyapa cya stop, mbere yuko mwinjira mu muhanda umugera ku cyapa cya stop barongera kuba bamwerekeza, birashoboka ko wajya iburyo cyangwa ibumoso bitewe n'ayo yakubwiye, ushyiramo ikinyoteri cyo kujyayo. Wahagera ugahagarara ukareba epfo na ruguru ko nta kibazo, ko nta nkomyi n'imwe iri mu muhanda, ukabona kwinjira. Igihe uhasanga imodoka ziri kwambuka utegereza, wabona nta kibazo kujya mu muhanda ugakomeza. Bukeya uwo umuntu agiye gukata shyiramo ikinyoteri cyo gushyira no ku ruhande, hasatire usubiza hagati, hagarara aho ngaho, shyiramo double kinyoteri. Hano ntabwo byemewe kuhagarara kuko waba watsinzwe, waba ufunze igipangu cy'abandi. Hano umuntu hari ahantu yasohokera, dukomeze. Guhagarara ngaho hari abantu babyitiranya gufunga igipangu no gufunga umuhanda winjira mu wundi. Igipangu ni icyaturukamo imodoka, ubona ko ikarara umuntu aturuka n'amaguru, hari umuntu wakoze ko agahagazeho. Kuko ntabwo ari ikosa, ntabwo ari ikosa kubera ko umuntu n'ubundi ahangaha hanyura umuntu w'amaguru. Ahantu hari ikosa n'ubundi ntihariya. Umurongo w'abiri hano haragiye kugira ikosa. Shyira ku ruhande duhagarare. Guhagarara ku murongo urombereje ntabwo byemewe. Guhagarara ku murongo urombereje ntabwo byemewe kubera ko umurongo urombereje ushyirwa mu ikorosi ahantu umuntu atabasha kureba imbere ye. Yego wayibonye? Guhagarara ku murongo urombereje ntabwo byemewe kubera ko umurongo urombereje ushyirwa mu ikorosi ahantu umuntu atabasha kureba imbere ye. Mu modoka yaturuka ari waba uri kuyireba, yaturuka ari gutyo waba uri kuyireba. Bivuze ngo ugiye guhagarara ngaho ku murongo urombereje tukavuga ngo ntabwo byemewe. Yakubwira ati hagarara nta kibazo, ugahagarara kubera ko ari umuyobozi ufitiye ububasha. Komeza imbere. Ugahagarara ugahindura amapine, shyiramo double kinyoteri cyo gusubira inyuma, shyiramo rivanse kubera ko hano hacuritse. Uranze ukegura kamburajemo gake, washyira akarongo wavuye dusubira inyuma, shyira akariro wegura muri yacu, zamura muri yacu, komeza inyuma kugira ngo imodoka igendere mudakoze indi manevure. Ringaniza torovizeri n'uwo murongo hagati, muringaniza torovizeri igera inyuma, itikata yose imbere itigendera rimwe utiriwe uhagarara. Shyira icyawe ugiye tugikomeza, wagiye shyira akarongo. Ndabona ko uzima ko ari ikosa. Gorora. Yihute cyane, banza wihute, shyira akariro. Ngare kuri umuntu ushyira asambuliyaje, mva kuri ambuliyaje tugende. Sawa. Ikinyoteri cyo kunyura kuri iyi modoka, oya cyo hirya cy'ibumoso, hano ni cy'ibumoso. Ikinyoteri cy'ibumoso nicyo cyo kudepansa, kuramo noneho, kuramo zamura, shyiramo gatatu, shyira zamura,
kumanuka n'ifitensi ya 4 kuzamuka n'ifitensi ya 3. Amakosa ugomba kwirinda mu kizamini cya sirikasiyo mu Bugesera ni ukuba bagusaba gushyira ku ruhande ugafunga igipangu cy'abandi kinjira mu modoka, ni ukuba bagusaba gushyira ku ruhande ugafunga umuhanda winjira mu wundi, ni ukuba bagusaba gushyira ku ruhande ugahagarara ku murongo urombereje kandi ubona ko imbere yawe hari ikorosi, ni ukuba bagusaba kwinjira mu muhanda wenda urugero uri nk'ibumoso ukinjira mu mukono utari uwawe, cyangwa se ukagusaba guhindukiza imodoka ukayihindukiza ugakora manevure nyinshi ukayigarura mu mukono wari urimo. ugashyiramo ubwo Ikindi kintu nabagiraho inama abanyeshuri bakora ikizamini ntabwo bakunze gutsindwa sirikirasiyo nuko ibintu batabizi, ahubwo batsindwa sirikirasiyo nuko bicaranye n'abapolisi. Umupolisi aba yaje kukubaza ibintu wize, ntabwo aba yaje kugukoresha ibintu bishyashya kubera ko ari umupolisi. Ibyo wize wabikoze uko wabyize nuko abigusabye waba watsinze sirikirasiyo neza. Abantu benshi batsindwa n'ubwoba cyane cyane abo njya nibonera, agahaguruka nta vitensi ashyizemo kandi yarasanzwe abizi, akashyiramo vitensi nabi kandi agashyiramo nka vitensi ya 4 yari akeneye 2, nyine ubona afite puresha ijyanye n'ubwoba bw'ikizamini. Ikizamini gitera ubwoba mu buzima busanzwe icyo ari cyo cyose, ariko icya perime cyo kirarengeje. Abantu bajya bambwira ngo bakoze ibizamini byinshi ariko icya perime cyo kibarenze. Turakazenguruka nyine tufatira imodoka ikazenguruka. ndi kuyifata Wana hana nyuze. Wana rwa kagonze ukareba imbere ko utagonga gota wikomereza. Bagiye na. Cyatari cyo kujyayo. Urazamuka bisanzwe. Muve mu nzira mwabwo. neza cyane ahubwo ugenda ugasobanura yose cyane tukazenguruke. Ntabwo ureba kuri ako kari, ntabwo ureba aho ngaho kuri ako gatiriyange, ahubwo ureba hari imbere kuri laboratoire kubasha kwanyura. Iyo ureba laboratoire ukabona uri kuyireba ubu utari bwayigonge ushyira hasi akamera tukagorora witonze utakagonze tureba imbere twikomereza ku kibuga. Dushyiramo kabiri ugakomeza. Iyo baguhagaritse ku ruhande bisanzwe ukora manevure ugasubira ku kibuga, baguhagarika uringaniye nako ukakazenguruka. Kuko kari bakabara kari agatiriyange kabare nka rompuwe yubakiye, wagonga se wagera kuri rompuwe tuyicamo hagati. Niyo mpamvu badusaba ko kazenguruka. Shyira ku ruhande duhagarare. Kiratapa cyane. imbere hari agahanda k'abanyamaguru. Sawa. Kata tugasubira inyuma. Kora manevure. Twagiye. Ubundi iyo katubanza kureba moto bizere mwo munyonzi ubona ko ari kumugonga. Tugende. Iyo ukora manevure ubanza kureba inyuma yawe tugende. Gira imbere cyane. Hagarara aho ngaho. Shyiramo double cyane tayari yo gusubira inyuma. Rivanse hanyuma dusubire inyuma turinganiza rotavizeri na wa murongo wo hagati. Shyira karibu reba yo rotavizeri ingane n'uwo murongo wo hagati. Subira ingane urutugu rwa rurenga gato rotavizeri ingane n'umurongo wo hagati. Icyo gihe imbere utari bwire gukora indi manevure uhita ugendera rimwe. Bagiye shyira karibu ayibonye hano bitoroshye mu ntoki z'imodoka nabyo ni foromeri. Shaka natwe twigisha ikizamini utarakigeraho kuko abandi tujya kwiga bisanzwe twigira umuhanda muremure. Siko umunsi ari uwa 4 yize se niho mpamvu na buriyaje n'umuriro n'ibyo